izuba n'icyaka wajya kwa making nkisomera gacupara none izuba ari kumeneka mu muhoko aha turashize noneho we mwansuro kabisa ubu nabirangiye kwinywera gato byabaye rati je n'ukwinywera gacupa ngenda santa gusa Bandi karibu kiriya meze bite sawa bundi zina bakwita tari seriferi bundi niko bakwita nguki umva ni biking kabisa Yesu cyangwa king Tom no ni biking niryo zina uri umwami subundi ni biking uri umwami oya none ni biking ahubwo wowe ushaka iki kwano ducuruza icyo kunywa je buri ikintu shaka inaki ngufu baraki na urimo satanisha ntabwo ari gusa ubundi uzana ibyuma bine na inashi je bisata kose okay nibyo ushaka ubwo kambi kuzanire ntari sawa Kemora disindiye ko yaje kemora disindiye Chagiyera no. Amuhoko arutorombotse. Jamara nisindiye, dikuyange nisindiye ndasanda kusata. Bande ndakubaza Buretse gato. Ikigo kigwa kize kituzuye. aha turashize noneho Kwimana sirifere hajya ni king nago cyuzuye. ariko nge yese nge nayizanye yuzuye rwose Nese ugeze ubona ndi kunywa nago nigeze nkwa rata. Nago yira nayo nishyura. nayizanye yuzuye Nago nyishyura. Yesu! Nase katurebe iki ni igiki Harahugera ibintu bikagucanga se karagera ku mutwe. Kiramana kishimana ndi kumva imiti iri konje. Bande ndakubaza bigaragara ko ningi ari wowe inkwe Oya nago je nakusana kusubusamba. Iki nago nyishyura rero kisubizaho rero mu bindi byo byose ndishyura. Kishyura ibiki. Nacyo turabireba muri total. rero amatikuro utangiye kuzana nabona gura umukiriya mwiza ibyo bintu ntago ari bari sawa rero ubwo Nacyo turabireba muri total sire nari. sawa sawa urimo satanisha ntabwo ari gusa iwacu nta muntu wigeze yiyahure iwanyu bariyahuye se Cyada sanda kuza yanjye yose ngena. Imara isindiye kuri muzika ni kuri kingire. ave nose Fanga kwa inaje fanga byose ndapfundura byose. Ashoye munike enti kubimena kubiserivere kumeza we. Cyenda shoye munike. aha turashize noneho Cyenda shoye munike. Ibigibi byose cyenda
c'est les faire gata total. Ini sabjona. Ini biasa orang ni kok kuch. Dengo. Kamera rekod yes. No. Ngapain? Jadi kau urimo satanisha ntabwo ari gusa ibi byari bwoko ki Iko wo muimisi ubundi ni gutujya ku bintu utazi subundi inamba inabiroze sugetumye utakira hangarata tusata gusa aja ngo yitwa ama ibiri by'abazungu niweraga ibifuzo bya bikaje nyine ngo byitwa yo sinize United Engine twakwarize kwa mwana United Engine kanago wese uzicyongereza tuzi icyongereza kugera ku rwego rw'ima ikinubwira ku bakita subundi undi so runaki kibayikita mbwira ndi uri kubinywa se narakubwira ibibi byabyo ngaho kibakita United Gin none iyo wakivanze kimera nk'uburozi kandi dore uri cyo ngicyo uri kukinywa nakivanzemo wavanze nakivanzemo kino cya United Gin kandi kivanze kimera nk'uburozi ubu kimera nk'uburozi rata yes yewe sigira ngo sinagiye kubagara amasakara iyi nagiye kubagara amasaka ariko ndahagera mu kanya sawa wani ndetse guhamagaye ariko waguze wowe ese ndagukorera ende oye ndagukorera turabyishyurana bantu warubi nta nako aho nijo agira nanjye ngo yesu genda cyarako nako nangu bikake byo mu bifite wapi bya nabyo wahereye guki from here afubaga kigura cyego naruze ubuze zinga magana abirira they have left you behind Kotuno. Kotuno ne jamye bwa. urimo satanisha ntabwo ari gusa Amaye. urimo satanisha ntabwo ari gusa Bakwanda ndakukwanja mujema natusengira Imana ni mudengede bande ndakubaza Imana ni yambere dusenga Imana uzamugaba we napfa arakahambirwa turamukandagira rata turamukandagira rata suko chesi ubundi kutambwiye rata ubundi ni igiki basizemo aho ngaho ano ikarengetse mutavuze ngo tuvange se rata mukakijambe akumugana imwa Nugwango oya chengo animi bisakarata Yesu masakara nukarata animi chikaje wavanga Yesu kamo bite bikunangura
iwacu nta muntu wigeze yiyahura iwanyu bariyahuye se Sajya. Cha. Ajya. Ko barimo gakemwa. Bana. none se gabajyarize abajyari Inyi. ndabona bwakeye nuko Ubu nabaye saa sita n'ibice 42 n'ibice 5 n'isegonda n'amasegonda 2. ariko turashize noneho Zana. oya yewe muri ibi byumuza amafaranga ndabiguze ibi byose none reba uri kubicaga mu byo bikanye byawe rata Siyorere ngoreke icyo bita kumwa. yewe nibyo naguze uri gupfusha ubusa wa mugabo we rata Abesha. ariko ubundi siko nakwishyura nawe ndishyura nayo mfite ndi ukudi Ibyo birakure.